Amanda, nkuko nabikubwiye, icyo nshaka ni uko umbabarira, sibyo? Biriya ntabwo ni kamere nyine y'umuntu isanzwe. N'amakosa ndabyemera, nari nakoze. Sinzi ikibazo nari mfite icyo gihe. Ariko ubusanzwe ngira ngo urabizi. Nta kibazo twagiranye na mbere hose, sibyo? Byibura urebe ibyabanje nyine, urebe njyewe wa kera. Ibyo bintu bishingireho nyine, imbabazi twongere tubane neza nta kibazo. Rega papa, no wivuniga ko njye nakwabariye kera. Ko njye nizerera mu Mana, nizera ko hari n'igihe umuntu agira gutyo agaterwa na Satani. Njye rero namajije kukubabarira, ahubwo njye inama nakugira, niba koko ubaye unasanzwe ari nabyo ubamo, ugira inama wabiri. Ugira umugore mwiza urabizi, witonda, basi ugendere no kuri icyo. Hanyuma waze kumwegera ahubwo aba ari we usaba imbabazi, urebe ko mwakiyunga. Aho njye nta kibazo rwose ntigufiteho, nakwabariye kera pe. Umva, nk'uko nabikubwiye, nanjye sinzi ibyo ari byaneye. Biriya nibwo bwa mbere njye na mukuru wawe twabana, nibwo nari mvugishije undi mukobwa, bigeze kuri rwa rwego. Nta kindi gihe byigeze kubaho. Rero niba wumbabariye urakoze, sibyo? Hanyuma ubwo na mukuru wawe turakomeza turebe ko byibura ashobora kuza kunyihanganira kugira ngo dukomezanye ubuzima. Kandi rero nta kibazo n'iki na kimwe dufitanye. Ndabizi ko mukuru wanjye atoroshye pe, ariko nanone niyo rero umuntu umwegereye ugaca bugufi ugasaba imbabazi, nawe ukamwereka ko ufite umutima ushaka kumusaba imbabazi utazasubira iryo kosa, ndabizi ko ari bukubabarire. Nuko nguko, ariko nawe nyine ugomba kumumfasha, sibyo? Kuko urabizi ko nta n'icyabaye hagati yanjye nawe, byibura no kuba bitarabaye nabyo byibura. Icyo ngicyo umuntu yagishingiraho, kandi njye igihe hari n'uko guhinduka byo narahise mpinduka kuva cyagihe. Cyagihe nta kibazo ndahari, ubufasha uri bunkenereho ndabuguha. Rero icyo usenga, usenga Imana nyine akubabarire, njye nta kindi kintu gukora. Urakoze cyane. Ndashaka ko bizaba bigerekeranye. Uko? Yego. Gisari ikibazo. Kandi muri biriya bintu buriya habonetsemo nka range nk'eshatu na Brabus ziri front, atari twe turimo. Iyacu urumva izaba yihariye. Yego. Ariko ibyo bigakorwa nk'uko nguko. Buri ibyo bintu byose twabikora bikagenda neza. Uri kumva? Uri ku musaza twigeze guhurira nawe witwa Waze, akatugira inama ko ikintu cya mbere tugomba gukora. Twarihera. No Breza je pense que. Hatubwiye ati ibyo dukora byose tubanze tujye kwiyerekana, dushyiramo izindi mbaraga, tubihe n'umwanya, ariko icyo kintu cyo kubanza kwiyerekana tugere kwa muzeye Musanze, hano ho mama yarakubonye nubwo ataraguhaga, atubwire ngo dukomeze izindi gahunda, ariko no kwa muzehe buriya tukahajya. Shira ingeso, umva hari ikibazo mbifiteho. Sibyo byiza? Ibyo hanyuma ibindi tuzahita dutegura byose bizaba biri ku murongo. Ubundi bazabana biteguye, aho ubundi aza guhamagara mimbi mubwira. Oya, ntubabwire hakiri kare, tugifite ibintu byo gukora, ariko bijye muri gahunda z'ibintu tugomba gukora. Ubundi bagomba kubyitegura shiri. Uya kwitegura, rega twige na mpamvu yo kubarushya. Akwambwaye dufite n'amafaranga, amafaranga arahagaye yakoze ibintu. Umeze ute? Uri kumva? Ubwo ibyo bintu byose byamaze kujya mu buryo, ntekereza ko nta kindi kintu kiba gisigaye. Aza basigaye wenda gushaka umutayeri mwiza mu ba mbere hano mu gihugu. Tududira. Ariko noneho ukuntu basigaye mukunda indi. Yewe, tudakundana zisa umugabo wanjye. Bite sahubwo? Ni byiza nyine, nje numva akanyamuneza ari kose, mwasetse mwishimye. Mbega ngo ahantu abantu bishimye nawe ugomba kuhataramira. Karibu rero ujye mu mishinga, uri kumva ibyo navugiye agashere. Akabadodera, kandi ndashaka wa muntu uzadoda ahari. Nimba bari kugukorera ibyawe, agafata n'umwanya agakora ibyari, akora ibya meri, ibintu bikava mu nzira bikagendera icyarimwe. Nashyira agatimba kandi kagomba kuzaba kihariye, mbese. Buriya ni ngombwa ko buri mugende usambura agatimba. Shyira utambura agatimba ubwo waba ugiye. Agatimba, uzi ubundi kuki bagize agatimba?
Je ne sais pas si tu as vu ça. Cyangwa sa ina bakambaye baziririje. Se na Imana yarambunye kuburyo nagomba kwambara nka. Bose barakamba. Yego rate. Urwo mu rutakamba. Uzakambara rero. Ariko nyimba numva tari ngombwa ko naba nambaye ikote. Mu gatimba. Sura binzobe. Bizabiburiya handi namujye n'uje bamwe. Uriya munsi niho nshaka kwerekiza. Bizabera. Ari nge mugabo ufite umugore mwiza. Mama nyihanganire yariwe mugore wa mbere ku isi ariko ladies and gentlemen mana yanjye ndabikunda kumunje you see ako mukunda yene ese muri ibindi biturukunda mwana yeka ariko don't try this at home or anywhere ibi nibyo bita urukundo nibyo yita gukundwa nibyo byitwa kuba mu rukundo nyine cyangwa rero mafashire usiko kuva navuka mu buzima bwanjye kare njanda ry'inkundo zanye rero sinaza umunda akantishwe mbishaka mbese rika buriya ariko nta kintu utazi kagabagaho nti twaremewe umugabo yaremewe gukunda gukundwa kazi ariko shire umenye ko hari abandi batabikora abo bandi nukangeranya nabo Urayimbe kugira ngo bafatireho urugero. Erega sejo bundi se hano. Mama yirirwa avuga ati kutanyereka umuntu gutanyereka icyambye ati mama wanje ko nkunda mama Romani wakitonze ko ngiye kumurikira izuba. Tukumba no kumakana keza. Amazuba akaba biri mu kirere ukumva kumeze. Azajya wicana naye mu bandi ba mama ari gukega mukavuga ati mfite umukazana. Bavuga ati umukobwa w'inzuba ati Nabyaye Romana nzarira umukazana ninzobe n'umwana muri kumeze neza cyane nkambye ati cyo nicyo bita rero kugira ishema abandi babyeyi akabicaza bagafata isomo nino tukaburugero hano kuri uyu musozi kabisa bakavuga ati nimba hari ikintu cyitwa ku umuntu yakunda no gukundwa kaza kurambagiza neza kintu kuri urugo rwacu tugomba kurugwa karugakomera akabariza umenye ko ikintu kimwe uko byagenda kose umugabo yakoze ibye ibisigaye n'iby'umugore urugo rwiza ni umugore niyo mpamvu ndi gufighting I'm keep fighting kugira ngo wowe wiyubake ube wowe wa mugore w'intangarugero nta kindi gituma ntaryama na kuri iki haso zanjye ni ukugira ngo wowe utazasuzugurika yego umugore uri mu rugo bavuga ati umugore ari mu rugo yego yujuje ibisabwa byose turi kujyana ubwo ibyo ngibyo nawe nubirengaho imana yo mwijuri zabindeba ngiye ntacyo nzaba narakoze ariko kugeza umwuka wanjye ushizemo nakinye nzabugura sheje nanye nzagukunda mpaka rwose urukundo utigeze ubona uzarubone wanjye nge niteguye kandi ntabwo mushidikanya ibyo ngibyo nanye niteguye kugukunda imana itwubakire sheri ndagukunda kandi cyane cyane hanyuma ikintu kitwa kumbabaza cyo nushaka kugishyira kure sheri ndabyihamo Hani kubabarije kandi. Ndishimye nyine. Cyama kandi rero wagiye kuzana ibintu byawe ukazana imyenda ukaza kongera nyine tukabana ukabana. Kibazo kuva mwongeye kwiyunga nabwiye kubasiga nyine mu nonaho mumeze neza Mwenye kumugwe ni mugawo. Nibye bari ibintu byo gushimira Imana erega bibahatse. Nshamba. Umuhungu nzi ko bigiye kugenda neza. Ciri. Nakubabariye n'ukuri. Nizere ko none ubu ngubu mandagiye kugaruka kubana natwe. Nize ko nta kibazo. Aya nta kibazo. Nk'uko nabikubwiye. Ikosa riba rimwe gusa nyine. Ntabwo byakongera kubaho kandi. Urabizi ko ndi umugabo w'ijambo ryanjye. Ndibaza ibyo bintu bitazongera kuba. Ubu nari nibaza ko shitani yaguteye abantu yaturutse. Nta kundi nyine turi abantu twambaye umubiri ari ukuntu ibintu bitagenda neza. Sibyo. Ariko ndibaza ibintu bizagenda neza. Nta kibazo. Kandi kuzana imyenda. Nta kibazo ariko njye kuyizana. Kandi na
Urakoze kunyemera kugaruka hano mu rugo. Nawe nta kibazo. Nta kibazo, hano ni mu rugo n'ubundi, sibyo? Sheri kandi nawe wakoze kugibura kunyumva. Ni ikosa ryabaye ariko nyine kuba wabaye flexible koroha tukumvikana ni byiza. Sibyo? Okay. Nta kibazo, reka ngende gutarira kugira ngo ngire igenza ku buzima. Tutwanguka. Ntabwo umuherekeza se? Ntabwo ubwo ibindi byose ngiye ntekereza ko bizaba biri mu murongo wabyo neza, nta kindi cyo gukora. Sibyo, wakora dushe ukaruhuka. Shanda mama ni we pi. Ubwo ndabibona nyine, ubwo wanamakaniye kurya ndisangiza pe. Basi se ntabwo ubu ugiye kibazo. Banza uruhuke, nta kibazo ufite ati. Banza uruhuke. Teki. Mana. Ibyiza muroma. Umeze ute? Sawa. Ndabyutse nari naniwe. Numvaga naniwe ndabyutse, ariko hari ibyo nahoze numva uganiriza wa mushiri wawe. Ehe, twariho tuganira. Nabyo biba bikenewe. Umurimo gutegura ubukwe? Ni izo nzira z'ibyo turimo, ariko ntabwo redi nyine ntabwo turabyinjiramo neza, cyane ko hari ibindi bintu tugomba kubanza gushyira mu mbi. Mama rero njyewe ndabona biriya bintu ntabwo mbishyigikiye pe. Washatse ukuntu bavuza bano umuhungu washatse kurongora wamubuze ute? Icya mbere yakunze uriya mukobwa ku buryo nubwo wamubwira ko ari umurozi atabyumva. Mama njye ntabwo wambwira ukuntu ari kwirukansa ubukwe, kandi njye ndabona ntabwo yagakwiye kuba byirukansa kuriya. Umaze kubushoboza bufite. Umukobwa ukabona ameze nk'uwaje kumwihambiraho. Uriya ntabwo ari umukobwa wavuga ngo ahita ushyira mu rugo aka kanya huti huti wagira ngo afite inda. Wowe urashaka kwiteranya na musaza wawe, nakumvise. Urashaka kwiteranya na musaza wawe? Oya mama wowe, kubera ajya kumva wamuganiriza ukamubwira ati uretse genda mu bintu gakeya. Uzi ko kugira ngo Romana ari kuri uriya mukobwa yatureka. Ukuntu namubonye yarayagaye ameze amababa, ibyo uriya mukobwa yamuteye ntabyo nzi. Cyaza aramukunda. Imico mibi yose ibaho yarayitweretse, na Romana yarayimweretse. Nawe ufata icyemezo we nawe bategereje ariyo ko yahinduka. Uriya mukobwa yaramuroze, niba byaragenze bite? Rura ni urukundo nyarwo, true love. Ariko ikibazo, umukobwa ntakunda umuntu. Romana azabyicuza. Amuciriye umugore ndamubwira ngo umwana utumva yishe inyoni itaribwa. None se mama waba ukunda umuntu ukitwara kuriya imbere ye y'ababyeyi n'abavandimwe? Ntabwo yari agakwiye kwirukansa ubukwe mwe na kakageni. Ubukwe yawushyize imbere, ubukarabye ni ubukuriye ni ubukwe. Ubukwe bwabaye ubukwe. Ahubwo agira witegure da, nuko ubutaha none se tuzakora iki? Romana ni umutware w'umuryango. Romani niwe uvuga ijambo hano rikijyana. Yarayagaye yameze amababa. Kumubuza ubukwabo ushatse ko atwimuka twese akagenda kumwumvira tutanamubaza. Ndabona uriya mukobwa aritwara kuri uyu bukwe butaraba. Ubukwe igihe bwamaze kuba noneho. Uzi ko azajya anamukubitira mu nzu akaduhamagara ngo muze ngarinda kuye. Azajya amukubita kubera ko azamutegeka. Uriya mugore ni ingare. Ushatse yamutegeka ni ingare ya kasha. Wabwo ari wa mukecuru uvuga ngo kera uko mundeba ukuntu ari ingare ya kasha. Wagira ngo ntiyarezwe. Ngende amaherezo ya Romani n'uriya mugore we nkabona. Nta kintu mfite rero cyo kubikora, ni uko byakira tukanitegura rwose tugataha ubukwe. Sancho wambaye. Ngo bizamugaruka nyine azabyimenye. Nyamwanga kumva se yanze no kubona ugira ngo azabyicuza nyuma. Romani. Aho ubundi ashaka kubwira Romani niba nasezerana. Azasezerana ivanguramutungo. Ntabwo yagukundira? Amfa ntabwo yagukundira.
kukaba yumva ngo uriya ngo niwe buzima bwe ngo niwe noneho urebe ukuntu uriya mugore arakaga none se ikibazo gihari aramara kuvanga imitungo na Romane twese iyi mitungo ko ari iyacu ese undi uriya mugore bazavanga icyo afite iki ko aramubonye yaje n'agakapa ngo iwabo ngo ni abakire ngo bafite imirima y'ibirayi rero ntabwo yigeze gutera seri ukuntu Romane yabimbwiye buriya ngo niwe musanze ngo iwabo ngo ni abantu bifashije cyane ngo bafite imirima ngo y'ibirayi ngo ni abantu b'abacuruzi ngo umukobwa ngo yarize ngo arangije ajya kwiga muri Amerika akada niba ni umudiyasipora nawe bazavaga ibyo birayi none se byo nibye ngo afite kampani ngo ayobora ngo njye hari ikintu ntekereza Romane niba adatekereza ko uriya mukobwa afite amafaranga menshi akaba ashaka kuyamurya umukobwa afite icyo amushakaho kuko uriya si urukundo ni amadayimoni ntabwo cyabura kandi urabona ko yamwihambiriyeho neza nari numiwe ukuntu utegura ubukwe ibyo bintu ukabyihererana ukabutegurana n'umugore wawe wonyine kandi ubukwe ari ubw'umuryango yego bari kumama ni iby'umuryango ariko kandi natwe ni ibyacu kurusha mwebwe buriya mbaga muvuga ngo amakeke ngo ageretse kangahe ese sare ye mwarayibonye aho muzabukorera amapisa biriya se buriya ame afite ibintu byakunda byihariye no kubanza kumutega amatwi nkamenya ngo ni ibyo ashaka mvisemo ngo namamodoka ngo ya Barabasi aha cyakora ndumva buzabuhenze mbo rero umwana wange reka nkugire inama yego mama ndumva uretse gutegura ubukwe kubera iki mama ukabanza ugashishoza ubanze wite kuri uriya mukobwa umwige umumenye utazita muri uzo rwite kiziba oya uma ntago nakita muri urwo ruzi rwose uvuga ngo Amiya ni umukobwa nakunze kandi twaraganiye twagize nyine igihe kugeza ubwo mfashe umwanzuro wo kumukwereka ubwo nuvuga ngo tuba twaraganiriye byinshi ntaho ntaruzi rurimo rwose hanyuma se we yari yakujyana iwabo barakuze twabiganiye nabyo biri mu byo twaganiriye injira ndese ndabona asa nk'ari Amanda Amanda uvuyeyo baraho bameze neza muze neza nayo musobanura nyine ko byanjye bikeraga ngo mbwira yuko nta kibazo nasubira nyine tukaba turi kumwe ngo ninje kutwara ibintu gusa mwana wanjye n'ubundi sinzabura kukugira inama n'ubundi ibibazo wari urimo icyo gihe mbere yo kuvayo n'ubundi ugiye ubisanga uzitonde kandi uzirinde ntuzapfa ubusa na mukuru wa Adeline niyo mubyeyi ufite ni umuvandimwe niwe byose byawe bizajya bikugura ujye telefone ugishe inama urabona ntabyizerega kuba muri famiye mama umuntu aba muri famiye nibwo umenya ngo biragenda bite ugakurikirana ibintu byose cyane ko buriya nabo bari bahangayitse bibaza ahantu aherereye ariko nigeze kumva rimwe arimo kuvugana na mukuru we ngira ngo rero namubwiye ko yabonye umuryango ariko ubwo yisubiyeho akaba amugariye mu muryango we ntako bisa maze uzajye dusura uzajye basaba uruhushya ntukajye usohoka utavuze iyo ugiye umuco nakubonanye ni mwiza